Umwana w'umukobwa mu kwiga kwe aca mu bigeragezo byinshi cyane bitagira uko bingana. Nyuma Imana yabona ibigeragezo arimo gucamo, ikamufasha agasoza y'amashuri ye, hanyuma agafata umwanya wo kuza mu ofisi yawe aje kugusaba akazi. Noneho nawe yakugeraho ntiwite ku bibazo yaciyemo kugira ngo yige amashuri, ntiwite no ku myaka afite cyangwa se imyaka wowe ufite, ntiwite no ku birwara biri hanze aha, ukamubwira uti: "Kugira ngo ubone akazi hano ni uko urabanza ugakuramo imyenda, cyangwa se ni uko urabanza ukaryamana nanjye." Ibaze icyo kintu kweri! Ibaze nawe uri umubyeyi ukaba warabyaye abakobwa, ibyo urimo gushaka gukorera abandi bana b'ahandi nawe bakabikorera abawe. Cyangwa se wibaze ngo niba waravukanye na bashiki bawe ukaba ushaka kubikorera abana b'ahandi, ibaze nawe baramutse babikoreye bashiki bawe. Otherwise gitekerezeho.